Mike twumvikane ku kintu uretse nkubwire ndakumva harani kwa muganga ubugiye sibyo kandi ubusanza abaganga babimenyereye babizobereyemo bahawe amahugurwa buri kintu cyose uri kubyumva ni uburenganzira bwawe wowe murwayi kwegera muganga nawe akaguha serivisi ashinzwe. Yo vie se mukire guteze Mike bite gahunda yo gufata imiti wigeze he? Imiti walahi ndano ibaze ko none nawe utangiye kunzanaho sababu ndanje nazi imiti se yitivye inalila nose Mike twumvikane ikibazo ufite ntabwo kizi urizo staff za nawe utangiye kunzanaho rikunda buriza walahi guteze walahi kamubwiza ukuri vuga gahoro no vuga gahoro Mike kandi nicyo mfa nawe vie urabizi ako nawe rero nawe utangiye kundaburiza fo imiti se yitivye nose ikibazo ufite n'ikizi cy'ubwandu ndakizi yego ariko rero nanone izo staff wapi kabisa wapi navutse rimwe nzapfa rimwe tubyumvikana uzapfa rimwe twese tuzapfa rimwe ariko noneho hari ukuntu ushobora kubigenza ku buryo utababara cyane utagira ibyuririzi utagira ubuse noneho nibwo wishimye reba ukuntu akabiri kabyibuze katipfa kugaragara neza none se ejo bundi ariko ngo meze neza yewe umeze neza ase unandi buriya igenzaza ni cyanwa kimeze nk'iki cyawe hano ari white kabisa ntugire ikibazo Mike ntugire ikibazo ajye wagishiraho gutya nawe ariko noneho kugira ngo ube wagira icyanwa kimeze gutya nuko nyemerera ukajya gufata imiti izo staff zo ujuzishyira pembeni no ujuzishyira pembeni kare ikibazo ufite niki ikibazo ufite niki urumva ashobora kujya hari ahantu haboro abantu bakanyiyongoza ukabona baramfashe ibaze noneho bamfashe walahi ngo nazajya ncoma gute Mike twumvikane ku kintu uretse nkubwire ndakumva harani kwa muganga ubugiye sibyo kandi ubusanza abaganga babimenyereye babizobereyemo bahawe amahugurwa buri kintu cyose uri kubyumva ni uburenganzira bwawe wowe murwayi kwegera muganga nawe akaguha serivisi ashinzwe ntago muganga ashinzwe kugira gute gufata abantu nkaho ari umupolisi cyangwa ari umuti kereka ugiye ugateza akavuyo aho ngaho urumva ko abasekirite bagufata ariko kuri aka kanya nimba ugiye gufata imiti muganga arakwakira agusobanura uburyo uzajya uyifata agusobanurira indyo ugomba kurya agusobanurira uburyo uzajya ukora siporo buri kintu cyose mbega akigusobanurira ntabwo yemereye kuvuga ngo aragufasha mu byo ashinzwe ntabwo gufata umurwayi vie barabafata ibaze none reka nkubwiza ukuri jyawe nawe reka nanakura bure muze we nta nivyuzi ibaze ko none hari umuntu ugiye nigize gusangayo bamugwatiriye walahi ngo ntago yabacika ngaho mama Kalisa daga buriya ngiye Pascal ujye unyumva ubusosora ko umusinge wagize gutya ukitambika ukagenda ugongana n'undi bikaza gutuma urumva mfa kugenda simba mbizi ko nagendaga bikera arega ujye umenya agaciro k'umugabo ibi ntabwo wabikora ariko ubu subu ariko Pascal ntukanzetse ubu urabona ririye bariko ubu natwarira igare gukora ututu akaba ari byo binaniye mama kutabikoze mama Kari kutabikoze Pascal akaba ari uza agahita bikora ngaho nawe garagaza amashuri yawe akakara ko gaciro k'umugabo nyine ubu subone cyo maze niko ariko mama Kari ubundi buri ari akazi k'abagore n'akabagabo aka ntabwo ari akazi k'abagore umva nawe baye nka babandi ubwo ni ubujiji sugo mutse byenze babandi bajyaga banca intege ngo akazi ngo k'abagore ngo akazi k'abagabo oya aka kazi n'akabagabo mama Kari ujye umenya neza ko ari ibyo umugabo yakora n'ibyo umugore atakora none reka nkubwiye Pascal ubu ubona bitantunze n'umwana wanjye oya kugutunga birawukunze uza kunca intege ngo akazi k'abagabo ngo n'akabagabo ayaga ntabwo ibi ngibi nari kubikora ibi ngibi nari kubikora ayaga nta nko kubikaye uvuze ngo iki naho kazi bikarisa cyangwa Kari ubu sura hano ubwo se ibyo ngibyo ushatse kuvuga bisobanura iki oya mushatse kuvuga ariko ubu rero urarikoze urarangira cyangwa kundi kiri cyo nakubwiraga nyine reka nkubwire icyo gihe haba hari ibindi benda biri ku ruhande wenda ashobora kuba n'amafaranga atishyuye n'icyo byose kandi wengeka ko ufite mituweli ntuyifite se
ntabwo bayikwishyuriye mu rugo ibyo nta nubwo nta kibazo niyo utaba uyifite ngewe nayikwishyurira nta kibazo ariko noneho Mike nyemerera ujye kwa muganga utangire ufate imiti muganga nta kibazo muzanaba n'inshuti rwose muganga kabisa noneho biriya biboro ngo iyo ubinyweye warayi ngo hari ukuntu ujya gutya ukajya kwibeta wajya nko gusoba uhita wumva nyine ngo urimo urasoba izo staff zabo biriya biboro hafi kabisa oya umva mubwire njye nyemerera nimba unanashaka ahubwo ngenda guherekeza tujyaneyo kugira ngo ugire sekirite kwa muganga ufate iyo miti kugira ngo ugire sekirite ko nta muntu uri bugukoreho nta kibazo kiri buvuga ariko ugende bagusobanurire buri kintu cyose utangira ufata imiti happy man nawe najya biyo happy kabisa ubwo rero utangiye kunanira aviyo urabizi uri inshuti yanjye sibyo inshuti yanjye ngiye no kugira ngo nze hano nuko mbona wowe uri umujama ahubwo sinzi n'impamvu wowe uri n'umuvi ahubwo wakabaye uri jama nkanjye nta kibazo ariko izo staff ubutangiye kuza naho zarenge no kugira gute no kunshyira box no nose uramakane ntabwo ushaka kujyayo ntabwo ushaka kujyayo ntabwo ushaka kujyayo ukuntu uri igisore cyiza ejo bundi uzaba watangiye kongoboka kubera ibyuririzi watangiye kugira isereri watangiye kugira gute ariko nufata imiti nta kibazo uzakira aho ndumashaka n'agatabi warayi turaza kwibeta nyine kwa kundi tubigenza ufate gake cyane ugenda ugasezera ahubwo uri umuntu wanjye warayi ariko ujya gufata imiti nta kibazo uranyemereye ndakwemereye yego ariko rero nanone nyine nawe urabyumva tu hari ukuntu nawe ugomba kuntwara pole sindiyo nibyo rwose noneho ukambwira uti ibi n'ibi bigira gutya na gutya ariko nawe ntugashaka ibintu byo kunjijisha ariko reka nkubwize ukuri warayi hari aboro nibamfata inalila warayi swear to God ejo si bwo wari wambwira ngo hari umuntu ushaka kujya gusura ahubwo urananyibukije warayi ariko si ubundi akareka nkubwira uzi ko umutima wanjye utera mu wawe warayi yewe ahubwo magahusha mani reka mwereke rero ukuntu gahunda zigiye kugenda urumva arakana k'inshuti yanjye njya gutya nk'akiyongoza fresh k'agakobwa ntabwo umukobwa gusa ni ukucomokayo nkagenda nkamusura noneho ngiye nimara guhuka muri uru rugo ndahita nongera ngaruka ahubwo ningaruka nibwo turi bugende uzikane ku kintu imba nguhaye uruhushya ukambwira ngo ni isaha umenye ko ariyo saha kugira ngo urabizi ko mama muhoza ntabwo muri kuvuga rumwe wibeshye gato yakubonaho impamvu yo gutuma avuga ngo nave hano muri uru rugo witwararike sibyo witwararike ubwo ushatse kuvuga ko ngewe nta kintu nakwimarira nta kintu na kimwe nageraho mbega wowe utanahari muri make aka kantu ukoze gatumye wumva unzamutseho ibiciro kuri ngewe ntabwo naba ntwara igare ngo utungutu uvuga ngo urakoze ngo tunanire dutumye wumva wihaye ishema ku igare ryanjye kubera icyo utari wabikoze ibi ntabwo byari kunanira ariko amakari jya umenya ko hari ahantu imbaraga z'umugore zigarukira buri gatazi z'umugabo ariko umugabo ahora ari umugabo hanyuma ibintu uvuze ngo nkoko kazi ngo iyo sake iyo yamara iki yazite yakororoka yo itabonye nkoko kazi ako kantu rero niyo mpamvu nyine nkoko kazi igomba kuza igahita ahura n'isake hanyuma rero reka nkubwire ujye ufata ibintu nyine buri kintu gishyira mu mwanya wacyo ibyo bintu by'imigani ubuza nangwa inkoko kazi ngo isake wowe uba ufite imigani ipfuye gusa bakari wabona ko nkenewe hano noneho uramara ifuti ariko hari ifuti ese ntambwira ko ugiye ndagiye nyine nyine tugenda gutya uncume unyigeze imbere nta bintu by'imicumu ubwo se naragaho ku muhanda se ntabonye umugenzi kata gutya reka ngende nkuyobora ariko Pascal rwose akariho gaciro k'umuntu w'umugabo